Akomeza mwirwa muvuga vuga undakajyara agatera iki wahakandika undagafata video eh bimara iki gusundira gute umuntu ushora kuri umuntu muzima umeze neza nta kibazo ufite ugatera iki wahukandika abantu babiri mudafitana muhuriye nta famiye nta sumugabo wawe simurumuna wawe uwo muntu urumva bameze neza gasuba twari gufata video umuntu w'umugabo nawe urumuntu umuga nimba so iriya video akayisora nyuma y'indi yagaragaye bari ku muhanda kandi ikurikiwe n'ibintu bitari byiza avuga ko bavuye gusambana n'ibiki sibyo ubwo nuko yenyegeza ikibi cyaba atenyegeza nuko yenyegeza umuriro yayisohoreye iki nimba yarashakaga se kumucyahada genda samuratsinze icyo ngukundi urumuntu mugabo ugendo gwiza kandi rugendo ruhire yes reka ngushimire kandi ngwikazo dukurikiye aho uri hose nizere ko umeze neza amahoro y'Imana akubeho cyane hano ni ku Rugendo Online TV amazina yanjye ni Jerry turagarukanye muri iki kiganiro tugiye kugera na wowe ufunguye video umugisha w'Imana ukubeho cyane ndi kumwe n'umukobwa mwiza kuri kuko kusetse se kuseka ni cyane nzamura bakumve no useka naga ari cyane urishimye ndishimye ni byiza cyane bamwita umuringa umuringa twongeye kukwakira murakoze cyane umeze neza ndashima Imana n'abantu bake n'abantu bake ariko uje ushima Imana cyane abantu baze nyuma oya ngomba gushima Imana ugashima Imana n'abantu bake abicishamo ibyigukorera yumva se kwiso byumva ni byiza cyane ubona kuba umukobwa mwiza muri Kigali byoroshye biterwa n'iki bereye mwiza hari umuntu mubaho se oya biterwa n'iki bereye mwiza abariho tugenda ibindi imbere imbere y'ugukunda uhoruri mwiza ariko imbere y'umuntu utagukunda cyangwa se utanabwiza biroroshye imbere y'ugukunda wowe ubona byoroshye kuba mwiza yego cyane bifatate abyitwaramo neza Ahari turamusuhuje cyane. Oya, ariko se umuntu wese ntago, nese uwo uranyanga. Nese kubivuga. Nyine imbere y'umuntu ugukunda wese. Nyine nanjye navuze biroroshye. Biroroshye cyane. Ni byiza cyane. Duherukana tuvuga ku bintu byari biri gucicikana uvuga uti njyewe nababajwe n'ibintu byagiye hanze byacicikanaga ku mbuga nkoranyambaga ahantu hatandukanye ndetse uravuga uti ngwino ndebe ndamukunda ndumufana we ndetse hari ibikorwa byagiye biduhuza nubwo tutari close cyane ariko nababajwe cyane n'ibyamubayeho n'ibyamuvuzweho nyuma y'uko dutandukanye dukoranye ikiganiro hagiye hanze indi video narayibonye maze kuyibona narayibonye ariko nta bintu byiri by'ibidanje birimo byatuma ucyeka ibindi bintu cyangwa se uhagarika umutima ino yego sinzi impamvu rero wayitinda oya ntago nayitinzeho niyo mpamvu naguhamagaye nkubaze ese uracyamukunda n'ubu uracya yego mana yanjye nkunda ndesa bese cyangwa ngwino bose ndabakunda niki kintu cyatuma mbangaza yego hakintu nakintu nyuma yuko iriya video ya kabiri giye hanze wabyitwaye mote wayibonye ute kwanze kugira ngo nyibone yego sinzi filme nari ndi kureba mbonamo comment ko nkunda kureba ikigano cyangwa filme nsoma nyine n'ama comment mbona handitsemo ngo ngi filme ni nziza ariko turi kureba ngo ramba igice cya kabiri cyasotse noneho rambo ndavuga rambo mpita nibuka ko rambo yena yumvisha ahantu ndavuga reka njye kureba yego mbona nyine no mbonira video najya kwibona ku ma TikTok mbona icyigisho karara yari yakoze muri class nuko nyine nuko nayibonye yego nuko wabibonye hanyuma nyuma yuko igiye hanze ni byinshi byavuzwe no nubu ni byinshi bikiri kuvugwa ariko turagaruka ku kintu kigira gutya kubera iki abantu bari kufatira ya video bakayihuza n'ibintu byari byaravuzwe cyangwa se bavuga ko byaheshwe igihe kirekire by'umubano wihariye wabariya babiri bayigaragara mubwo ni Sabe na Ngwino wibeshya Sabe na mini Ngwino ntagira video ayirimo iraya kabiri yasotse ejo bundi ngwiki
Ngwiki. Ari. Ngwiki. So kuki mutukumbura. Nariko ntago nyinagara none se kankubaze. Arahari. Nyine hagaragaye Sabe cyane asoka munza agenda. Yego. Undi nawe arahari. Okay, yaragaragaye, sibyo? Ariko ntago yagaragaye asokanye na Sabe. Umwe yararukwe n'undarukwe. Sibyo? Nta kibazo. Na kibazo kiri hehe? Ese ubundi ntago abantu bajya gusura umuntu bajyanye? Suviza. Eh, birashoboka ko. Bajyanye. Kuki se mutinda kuba yarafashe kuri video? Urega umustari wese ahanageze umuturage umubonye yifuza kumufata video. Urabihakanye? Cyangwa kumurira ifoto? Eh, guko. Use uzarebe uzarebe kagenda kwiruka nyine uzarebe nk'ibirori kwiruka rega nta kibazo Sabe n'umuntu udakunda kwigaragaza nta kibazo nibyo turabyumva yego urashaka kuba wende yarabonye umuntu ari no kumufotora akavuga ati wifotora akagenda n'uzi ikibazo kiri turagaruka ku bakobwa bamwe bakunda kuvugwa cyane aha turagaruka kuri Clara usanga ari ukubera iki yabishishikayema cyane kugira ngo Ewan atere ikibaho ajye yandika izina rya buri muntu amere nk'uri muntu uri muri class. Sha Clara rero harahana sa nk'umuntu ushaka gusenya gusa. Kuko nawe ubwe yarivugiye ngo umuntu urebe no video ambwire ndi kubaka cyandi gusenya. Ari gusenya. Nawe warayirebye maze kuyireba usanze ari gusenya. Ari gusenya. Hakusundi ni gute umuntu ushobora kubura umuntu muzima umeze neza nta kibazo ufite. Ugatera ikibaho kandikaho abantu babiri mudafitana muhuriye nta famiye nta sumugabo wawe si murumuna wawe uwo muntu urumva bameze neza turagaruka inyuma ku mubano wa Clara ndetse na ngwino cyangwa nabari na zire yampanga ari bo bagenzi bawe aba Joe Twins mbere bari inshuti igwo sha mbere bari inshuti none n'ikintu kinababaje Clara asa nkaho yazamukiye kuri bari abana cyangwa asaba mama yego kuko Clara yashinze channel yamenyekanye ari uko atangiye kujya kuba Joe Twins bakorana ibiganiro ngo byo kubaka ingo nibiki ngaho yasuye bampinga nzima ngaho nyine mu bintu byinshi mu bikorwa by'aba Joe niyo hantu Clara yabaye nk'ahazamukiye channel iramenyekana niyo mpamvu rero kugeza kuri isaha ntumva inyungu afite mu kuba noneho yasenya ibyo bagezeho gusana nuko atazanabigeraho. Nyuma y'ubucuti bw'igihe kirekire se cyangwa gitoko kingana cyose na aha umuntu yakwibaza kubera iki abakobwa iyo babaye inshuti iyo bashwanye cyangwa umwe hajemo agatotsi ahubwo kugakemura ahubwo bexpose cyangwa bazana amabanga bahanye muri icyo gihe bakiri inshuti bakayazana hanze bakayabwira nayo abo bitareba ni ukwemezanya umwe abashaka kwemeza undi ni ukuvuga ngo nshaka kuba ndi inshuti n'umuntu turi closer ibintu byanjye byose abizi aho nagiye aho naraye ibyo nakoze umushinga nagezeho ejo hakabamo akantu gato cyane gatuma dushwana nyamara ako kantu kakaba kanatuma twakongera tukiyunga bitewe n'uko nyine bidakomeye cyane ariko urumva we ako kanya ikintu ahita yexposa mu mutima we ni ukuvuga ngo mbo nimba ibi bintu abinkoze reka nanjye musebye nyine nshake gusenya ibyo yagezeho nyine mwereka ko kuba natandukanye nawe nanjye nta kintu bimbwiye ugasanga nyine yatangiye gushyira amabanga yawe hanze kugira gusebye yego nyine ugasanga ni ibintu biba bidafututse kabisa bidakwiye gukorwa n'abantu bakuru baze ubwenge turagaruka ku kintu noneho cya video usangira video yarangije iki hagati y'aba bantu bose video iriya yasabye ikintu cya mbere hari mikosi iriya video yafashwe n'umuntu w'umugabo yego bita John ngire ngo John hano ahubwo mpita mbanza nkibaza umuntu w'umugabo wubatse cyangwa se uzanubaka bivuga ko ari umudivorce ari nayo mpamvu yashenguwe n'uburyo nyine yabonaga umugore uburyo aza guca inyuma umugabo we oya oya noneho birumvikanye kuba ari umudivorce biraza kumvikana gute rero impamvu iyo umuntu utagira umutima mwiza cyangwa se umuntu utagira ubumuntu yifuza ko icyamubayeho cyaba no kuri mugenzi we ahubwo we yarakumira avuga ati yakumiriye iki
yakumiriye waravuga ati nanze kwabagabo jerika nkubaze nimba so iri ya video akayisora nyuma y'indi yagaragaye bari ku muhanda kandi ikurikiwe n'ibintu bitari byiza avuga ko yaravuye gusambana n'ibiki sibyo yabwo nuko yenyegeza ikibi cyaba atenyegeza nuko yenyegeza umuriro yayisohoreye iki nimba yarashakaga se kumucyahada yamubonye igiye injiriye ucyatamwegera ko bamwegera bamwaproachinga nk'abantu bari bazi ko yabafasha video aheba bamubaza iki bamubwire ngo tubabarire tubabarire ntago tuzongera kuko bivuga ko yaba gira inama babiri aho no gushaka icyubahiro kidahari ako no muri video uzabyumva yavuga nkugira inama wava muri ibyo bintu ibiki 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 ubwo nibyo yabonye atatwe nibyo yabonye atatweretse sasa kuno no kugira ngo bifate muri video ayishyire hanze ngiyewe bimariye iki asanga nabyo abifite nta wamenye ko kuba bifite ntabwo ibintu biracyarama episode okay wenda reka twemere ka bifite oya ntabyo afite nyine ari kukuri kubinyemeza reka tubyemere oya ngo nabikwemeje twakekaga uri kuvuga ngo arabibaza turi kwibaza uri kwibaza reka twibaze nuko bihari ibyo yabonye mbere tutabonye kuri kamera iyi aza kuba ari umuntu w'umugabo azi divorce kwiryana azagaciro kumuryango jeri kuba kumuryango biravuna sibyo yakaba yaramwegereye akambwa ati Sabin nk'umuntu dufatiraho urugero nakubonye giye winjiriye no mwari kumwe nibiki nibiki ibintu bireke akamugira inama mu bwo buryo ariko kamera yazanaga iki nyine kamera se ihurira no kugira umuntu inama kwa expose hanyuma akamufata video ikamara iki baka kugira ngo agire we aravuga ati nababwiye kenshi mbona ntabwo babyumvise none ntegura kubuntu nazafata video byibuze kugira ngo bumve attention sasa iyo video kutatariwe yayoherereje niba yaramuburiye mbere akanga kumva cyare kwitwa igikangisho iyo video atari igikangisho cyiki mufite video micyaha guki reka nze nkubwire ntago yari kwimwerereza mu buryo bwo kumubwira ngo nagufashe video gutse na gutse wera kwanza akambwira ati aho nahereye nkubwira sibyo noneho dore wenda ajya kubihakana noneho nakwiboneye igikangisho wakihanganya ibintu ukabireka igikangisho cyari kwambwira ngo mama faranga ngo yari kumubwira ngo ayisebe nta kintu amuhaye se ehe ahubwo ni ugushakira indamu mu gahinda k'abandi ngwiki nta muntu uyigezamo ariko ikiganiro cya karara mbere waracyumvishe yageze ati mbere hari ijambo yavuze aravuga ngo iyi video mbere nyuko nyishyira hanze yabanjwe gucuruzwa ariko mbonye ngiyewe ntabyihanganira ukeka ko zira video se zitacurujwe wenda tuvuge ko karara yabivuze yibeshya yarabize yamuhaye amafaranga 50,000 ariko ataya musazi nko gushimira reka nkubwize ukuri ibyo avuga byose ari nago twemeranye ntagira video nge nemeranya nayo kuba yaragiye hanze ibe yaracurujwe iba ari amafaranga si ubutwari gufata video umuntu w'umugabo nawe uri umuntu w'umugabo twibutse abantu ko nta nibivugwa kandi nta gihamya cyerekana ko bari bari mu bikorwa nk'ibyo abantu bakeka ko bari barimo nibivugwa cyangwa buri muntu wese akarima inkuru ye nk'uko ayishaka mu bitekerezo bye kuba umugabo yagirana umubano wihariye n'undi mugore ubundi hari ikibazo cyangwa kirahari umubano wihariye gute busobanura umwe uwo mubano wihariye ndimo niwo ndi kukubaza hari ikibazo kanze nkubwize ukuri mbwize ukuri nanjye niko kuri nshaka mbo mu kazi ka buri munsi dukora yego sibyo habe kuba ku bagabo bahura n'abagore bataraba yego habe kubakobwa habe kubasore uhura nta na rimwe nyine uzisanga nimbura umugore uri gukora n'abagore gusa sasa kuba abantu babagirana umubano bitwaye iki araba patena mu ufite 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 ibihe bikabije ariko n'ese ubu ngubu nimba njya kuri ranshi tukajyana tujyana kuko dukorana sibyo nimba mu gitondo wenda urugero turaturanye cyangwa dutuye muri karitsiye imwe ninjye ufite imodoka nkavuga nka mugenzi wanjye kugira ngo ajye gutega cyangwa ajye ku uwo murongo wa bisi kamuhamagare musange ku muhanda mujyane mu kazi aho hantu umubano urengereye ni uwuhe kuba mwajyanye kandi ufite undi mugore mwakabaye nese wibwira ko uwo mugore atabizi ese ubundi kuki mutibaza impamvu bino bintu nta na rimwe umugore wa Sabi yari aza kubitezaho comment ariko yongeye guhamya urwakunda umugabo si yaruhamije yavuze ko ashima Imana kubw'umugisha bahawe yego
hanyuma kuki ako kantu katabarya mu mwaka basanga ari ukurenzaho kurenzaho yanamaze yanamaze nabonye bw'induru ari nyinshi reka nciremo reka umugore uzubwenge uharanira kuba ku muryango we nkuko yawuhereye hasi nagagendera mu nduru za rubanda agira ibyo agira indani mani habaho umubano uri hagati y'abantu babiri yego kandi urugo n'urw'abantu babiri sibyo ashaka no kubona ibyo byose biri kuvugwa akagenda n'umugabo we bakicara bakavuga ati ibintu bakabikemura naho twe tugakomeza tukavuga niba gukomeza mwirwa muvuga undakagira agateri kiwa hakandika undagafata video eh bimara iki ejo muzabona bashima imana rwose ne hari comment naho ze nsoma ku bintu bitandukanye bavuga bati ubwo no munyamakuru wari wasuye arekanenga abantu je hari ibintu ntemeranya n'abantu urumva bagiye kwa Sabe bareberekana inzu bati bajya mu baturanyi bakagenda babaza mana yanjye ko umustari ko ari ibibazo bakerekana ngo dore ngo Sabe ngo atuye hariya ngo urebe naho yafatiwe muri comment hari uwavuze ati anuje mu nzu nkiri aho yajya hose biramureba niyo yabajyamo ariko anuje hari ako se wundi nokujya kwiruga urugwane nambara z'abandi nabiza utazishobora yego reka turebe mu byukuri ira video ni ubona rinda yashegeshe cyane ira video nta kibi kirimo cyatuma ari umuntu ishegesha usibye abashaka amatiku n'abashakira amakosa hatari ku ruhande rwa Sabe iriya video iramushegesha iyi wenda da abantu nyine yego nibyo nangiye kuvuga yego kuba nyine ari umuntu akunda kwigaragaza social media sibyo undi muntu we akagaragara bwa mbere akagaragara muri biriye baba mucisha inyuma y'inzu yirukanka gutya bamufata aha mucishije ariko tubona ari we wigeze video ndi kuvuga video ndi kuvuga video mucishije ni we kiriya kintu ni nko gushaka kwangiza izina ry'umuntu yubatse bimugoye ukarya ukarishyiraho icyasha kibi noneho kizanatuma nabo yabyaye cyangwa se azabyara yego kizabagiraho ingaruka urwo ni ku ruhande rw'umugabo cyangwa se rwa Sabe tujye kuri ngwino uruhande rwa ngwino nawe ni kimwe na Sabe ngwino ndebe ni umuntu ufite n'abantu bafite cano imaje gukurikirwa n'abantu benshi sibyo ndakiye kubuhagaze mu bihumbi ijana yego cyangwa hafi be wa jahurebe byuzuye biruzuye binarengaho urukumva urumva umuntu ukurikirwa n'abantu 100 n'abantu benshi mu Rwanda afite abana abo bana be ikigo bigaho n'abantu bakoresha social media bareba bakurikirana bakamenya noneho uraza kwibaza iyi video yafashwe ntangara kuri umugireho haba kuri we haba ku bana be yego uromustari nawe uromukinnyi w'amafilime ukurikiranira ha ibintu hafi by'abantu ba bajya kuri izi kamera cyangwa se nibigukurikiranwa bivugwa nawe uteganya ko ushobora kubona umuntu mukundana cyangwa se muzabana afitanye umubano utandukanye n'undi muntu ngiye nakubwiye ngo yego nimba umuntu akorana n'undi nta cyaha mbibonamo cyo kuba uwo muntu bakorana bafitanye ubushuti ese mamugira ngo abantu bakorana ubundi batari inshuti uramutse ufite umugabo akakubwira ati sheri uriya ni inshuti yanjye turakorana nabyizeho narabirebye mbona akwiriye ko tumugurira akamodoka wabyemera ese ahubwo wibwira ko agira inda kujya gutanga ibyo bisobanuro byose iyo nshuti y'umugore we ntabayizi nyine wabyemera ibyo ngibyo nabyemera nyine Diga oya erege impamvu nabyemera umva nkubwire jeri mwebwe ibintu mubifata nyine mufata icyo muri kureba abantu muri rusange kandi kuvuga mwebwe abantu cyangwa se twebwe abantu abantu twebwe abantu sibyo dufata icyo umuntu yatweretse cyane cyane social media ngiyewe ntago uzajya kumenya icyo ntakweretse hari uruhande batatwereka of course sibyo yego rero wowe ushobora kubona urwo ruhande ukumva Sabe wenda nurugira ari kubwira umugore we ati umuneshuti yanjye reka tumugurire imodoka cyangwa katumwubakira inzu ako ni kubonye ariko mu myaka itatu ishize ntaguzaho byatangiriye nta nubwuza umubano nimba utaraturutse kuri abo bagore bombi bigatuma n'umugabo abyinjiramo nk'umuryango
none kuki ntabyemera nimba dufitanye ubushuti burebure ubona ari iki abantu bakoresha social media cyane cyane abajya kuri kamera bagomba kwirinda cyangwa kwitondera shareka umbwire aho umuntu yavugiye nzi neza kuwumva yarumvishe ongere uvuge nyine bongere bumve hoye kuvuga se kwa rugo uzi ijambo ejo ndi tijara yavuze ejo ndi tijara baramubwiye ngo ni ihe nama yagira abantu bakoresha social media yego arabasubiza tumva bayikoresha ibyo bashaka bayirwaniraho bayitukaniraho icyo nzi nuko twege muri generation yacu twayikoresheje neza akanya turi kurya inyungu zavuyemo mu cyo giye twabashije kwikoresha hari utufoto nabonye ducara cara tw'abantu akumana yanjye abantu mufite iki kibazo utu video twande twande uraba wiherereye uri ahantu ugafata ukoherereza rega rega ura muntu horeje na video nani uba wikoze uwifata video ubundi ukoherereza umuntu gute ebyo yibagaruka ubona ari iki byangiza eka ahantu bipfira bwa mbere bipfira kuri wowe ni wowe wiyangije burahari ukuntu ikintu kikwangiza ariko ari weho wiyangije yego niba wiherereye uri mu mwiherero wawe ukifata video ukanyereza cyangwa se kohereza undi muntu amugandi wa jihad ati turinda yazikorera online okay nero byo kumubaza kuko nimba korera online umuntu ababara kuko iyo video niwe wayohereje nimba yagiye hanze yibabara iyo utaza kuyohereza nta muntu gusanga mu cyumba cyawe cyangwa se aho hantu ninga kigufata ikintu cyitwa amafaranga cyasimbuye ubumuntu ndetse abantu bagisimbuza nibyo byose twavugaga nama ni igiki gishobora gutuma cyangwa n'amafaranga angana iki ashobora gutuma uvuga uti umuntu ansabye video yanjye imeze gutya runaka nkiza tubona ukafata rukamwoherereza yewe ngiye umuringa cyangwa undi muntu uri kuvuga waho hebo ndese turi kuvuga niyo wampa amafaranga menshi abaho nayaye ntago nyazi niyo wambwa kumpa iherezo ry'amafaranga usaba kwisa eh abo nibo nge ndikugusuza nkawo muringa yego ntago iyo video niyo amwa ngo nguhaye banke y'isi yose komeza uvuge kuri ejo bizanze oya aza batari ngewe tujya kubona tukabona muri telefone ati dere abantu banyuze ibi video bose musige simbi shaka ntanu ubwo byemeye gutangaza bi video cy'amafoto imyaka yewe ntago video yanjye izajya hanze keretse umuntu uzamfata akanye ditinga narayibonye nabyo byabaye nimba nagukurikiye neza ntabwo izajya hanze ariko irahari ariko ntizajya hanze we oya ntabwo izajya hanze erega ijya hanze ariko nawe wayifashe ukayitanga yose hariyo natanze yoyo uzayigumana nta kibazo nayo nafashe nayo ndatanga n'abazifite muzigumane ntizikajye mese ko ari ibyo wivugiye n'injyo mbivuze njye mvuze ko na video yanjye izajya hanze yese ntizajya yuko ijya hanze yabanje gufatwa nayo yafatwa ntabwo izajya hanze rero nani yafashwe oya nigumemo aho iri igumemo igumemo tapesi n'abandi bamenye ubwenge tapesi iki njyewe nta video yanjye iri hanze nani izahajya nani izajya hanze ariko hari ibintu nabonye abantu biha byo kweditinga hazagira umuntu nyeditinga oya ibyo birahanwa birakorwa ariko biba binagaragara ko ari amafoto y'umustari nabonye hano hanze nyine ntabwo biba aribyo ntabwo biba aribyo bayeditinze gutya bamukuyeho imyenda ura muntu se ko tugeze tubona oya ni photoshop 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 biba bigaragara bigaragara ko ari bigaragarira ese wibwira ibicurano byo ku mashini wibwira ko abantu bose bafite ubwenge bwo gutekereza no gusaba abana bavuze online se ni ibicuranora ariko baragira nabyo navuze ubu yarabyemeye mana yaje yemereye wabene rwose iwe data urumva ko nabandi aba bantu rero basigeho uravuga uti umufana wa ngwino abafana baba Joe Twins abantu baribaza bakwigira iki kuri aba badamu baza kuri social media kankubwira ikintu nakundiye aba Joe Twins cyangwa se ngwino ndebe atitaye ikintu byose biri kuvugwa atitaye kubiriho araza gakora ikiganiro kandi cheese kose anaseka yishimye ye hanyuma undi nawe akagenda agashyuha akandika ngo ariko ubona ko ntacyo bimutwaye ni byiza buriya uba wakobye abantu bifuza kugusubiza hasi ni uzi ubwenge kandi kankubwire abantu bavuga
isi ntisakaye kandi imvura yanyagiye undi nawe yakunyagira yahite kunyagira tayari hagato ejo ndi numvise Clara yivugishwa ngo njyewe ngo umugabo wanjye ngo niyo yanyanga ngo na ngo igihe cyaba cyageze ariko we ese umurere reka tuvuge ibintu byose no kugira ngo turebe hamwe ufite umugabo akaguca inyuma wahita umwanga wa mwatandukana wakwaka divorce wamubabarira byagenda bite umugabo wanyacinye ukabibona apana bimwe byo kuvuga ngo naketse ukabibona ko ari byo ngiye umugabo wanyacinye nyuma twabiganiraho first of all hari ikibazo kibari nge yes nibyo sibyo nago rera kukanya nakita nihutira gufatira imyanzuro mu ikosa namufatiye uwo numugabo uwo numugabo suppose ko ari boyfriend boyfriend urumva boyfriend mu mutaramenya nabihangije urumva nawe ne wamubaza impamvu amaze se iki kintu cyatumye nyine ujya kunsha inyuma niki wabuze niki ntaguhaye niki ntakoze ibyo atahawe akabihabwa yego rata ni byiza oya aragusobanurira nesuzi hari igihe ubutamuha umwanya sibyo nibyo oya umwanya ibitekerezo bwo kugana ku bitekerezo by'iterambere by'urukundo ni byiza cyane agahita ajya gushaka abantu bafite ibitekerezo bizima oh my god nyine umva muraganira igitekerezo yego buriya hari mu bintu bijya byica relationship cyangwa ingo nyinshi ni ikintu bita communication yego ari nacyo abantu bihutira kuvuga muri situation y'akantu gato babonye batazi icyo nyiri bwite yavuze cyangwa ibyo baganiriyeho yego tukicara hano tukibaraguza ariko mu by'ukuri ntago tuzi story behind nyirubwite ntawatanze ikirego ari umugabo ntawatanze ikirego twebwe turashya twarura iki abatera kamera barashya barura iki ariko ngo bari mu bucuruzi birakwiye ko abantu bacuruza inkuru zisenya abandi niba wiyemeje gucuruza cururiza mu bintu bizima yego we gucururiza ku izina ry'umuntu urumva kuko kuryubaka biravuna mana nimba hari ikintu kigora ni ukubaka izina muri ubu buzima rero nimba wumva ushaka gucuruza nimba wumva ushaka kumenyekana kucyumva ugomba kumenyekanira ku izina ry'umuntu yagowe imvura imunyagira izuba mana wowe ukaza kurikiniramo ikosa nimba ushaka gutwika twikira ku ruhande fata mikoro ufate kamera ugende ku muhanda ufate inkuru haba hariho inkuru nyinshi ariko benshi bavuga ko kandi koko uzabirebe ibi bintu bishyushye cyane nibyo ubona bireba nibyo birebwa koko haba harimo amatiko ese ubundi ugira ngo abantu benshi ntibakunda amatiko tuyagumemo se kugira ngo dukomeze oya kuko buriya amatiko nanone ushobora kwishyiramo ugasanga babandi batangije amatiko ntibagiye guhagiye wowe iyo uvuga kugenda no kugera kugenda ni ukuvuga ngo kuba ya matiku yagutwara ugasa ubu nta bafungwa baje mu itiku ryabaye kandi abaritangije ntibafungwe ugasanga ngo wavuze nk'ijambo ridakwiye ngo wavuze ku bantu ugasanga barakureze sibyo ariko ni nabyo nta mpamvu yo kuvuga ku bantu none rero buri muntu ntagatwikire ku izina ry'undi niba ushaka gutwika twika ukwawe uzamure inkuru zawe ariko amazina y'abantu muyareke imiryango y'abantu muyiveho biravuna byubaka umuringa urakoze cyane ku bitekerezo utanze ariko ntago nakurekura ntakubajije muri ibi bintu bivugwa cyane abavugwamo cyane abamama ababireba bakuremo irihe somo ku ruhande rw'abamama isomo bakuramo icyambere bakuremo kubika ibanga yego sibyo ikindi ntuzihutire gusenya urugo rwawe bitewe n'uko wumvisha umuntu yavuze banza umenye impamvu umenye imva n'imvano y'impamvu urugo rwawe wumva warusenye yego sibyo kandi nyine wige kubana n'abantu bose amahoro kuko ntuzi aho uzagwa ejo ushobora kugenda mu muhanda ugahura na agisida
umwana wawe akarirwa nanjye wataranze. Sibyo? Cyane. Wiga kubana n'abantu amahoro. Ni nibyo. Harimo ibintu byinshi ariko nyine wese akuremo ibye bitewe nuko atekereza ku kintu. Yego, umuringa reka ngushimire cyane ku bitekerezo byawe no ku musanzu utanga mu kubaka sosiyete nyarwanda cyane cyane ku gitsina gore. Gufana aba Joe Twins birakomeje? Eh, ndinda yo kubihagarika. Ndacyabari inyuma. Ndacyabakunda. Ubundi inshuti zigaragara mu byago. Uzi rogo bafite? Raise. Ntago nyize mbwiye. Love is love. Our name. Eh. Nuko byumva? Ubwo ngo rukundo niryo zina ryacu. Cyane. Ni byiza cyane. Umuringa reka ngushimire cyane wakoze kwitabira ubutumire bwacu. Imana iguhe umugisha cyane. Nanjye ndabashimiye. Ubu hari ikintu nari nibagiwe. Ku kiganiro cy'ubushize nakoze nabonye abantu benshi bagiye banyandikira bace inbox. Cyane cyane abantu nagiye mbona bari hanze ntanazi. Bari kumbaza ibintu nyine byanye n'amafilime nkoro. Nababwiye ko ni ku Muringa Empire hari gucaho Family Secret. Family Secret. Yego kandi kuraje komeza ukore. Asante. Kuraje nawe tuzaba tukubana mu minsi iri imbere. Mbona hehe. Ibintu byaciyemo. Ako we wamwumvishe. Ibintu byaciyemo. None se ko numva ari kubikubwira. Mese n'ukina filime. Tuzajya tukubona. Kandi njyewe tuzashwana. Nukuri ko Imana yewe tuzashwana. Uzaba mbona hehe. Ubu ntabwo uri kumbona. Oya kuri filime. Kuri video. Mana yanjye mana uzandinda amaso ya Jerry. Mwakoze cyane abari badukurikiye. Ciao, ciao.